Rayon Sports yakinaga mu kino cyo twaye wa kabiri ubwo ndavuga nyuma yuko champion ihagaze hanyuma rero wari umukino wagize utiye kinaga n'ikipe ya Aizo Kigali ubwo uzawiyongera ko Rayon Sports yatsinzemo mukura Rayon Sports rero ni ekipe iri gutegura amazi za yicuti kugira ngo mu gihe tuzamenya ngo champion iragarutse abakinnyi bazaba bari tayari matchi ziri gufasha cyane cyane uno mutoza kureba abakinnyi atarasanzwe nubwo ngo erega buryo umukinnyi wa mutoza mu myitozo ariko matchi ni ikindi kindi bakwereka isura ye bikwereka uwo ari we kugira ngo nubundi bizagufashe mu mahitamo ukora ni umukino wa Rayon Sports wenda mpere hanze kibuga kubijyana n'abafana bagejeje kuza burya matchi nk'izi ngizi yubonye abafana bari mu 3000 hagati ya 3400 yabara aho ngabo ntago abafana bakeya hanyuma ikindi wenda reka duhere kubabanje bo ku manje zombi duhere ku ikipe ya Rayon Sports mu izamu rifite mu Academy Ndiyaye nabonye Robertinho atarimo gukora impinduka na nkeya wenda abafite beza ni bashiramo Mahache yutu tiego, aliku alafuga tingine nuku maximiza Hashirama wa chingibeza Pasi yana wali kumu mganya mwuzi lo friendly games Anyuma wabgo kadime lali mngizamu kulika vili hacha seru mwogo kapiteni Gata tuhari hajeho nono ganijuru Defense Antrali ni yawa nya Senegari Omani nyingi nise na Diany Hanyuma katanda tu, hari kana mugire Roje Mugihe kumunani Wabgo mwurime Diany nyingi Kina na ganari shari, ichumi na kina Bagayogo Bagayogo Muhande rumwe Elenga Kanga ku 9 hakina Full Ngany urundi ruhande rukinaho ni Ishimwe Fisto Fisto arukunejya gaguranamo na Bagayogo akaza ku 10 Bagayogo akajya ku ruhande Fisto na Koroza yisigari cyane yagizonze cyane wayisigari ifite Adolphe mwizamu Axe Central bafite Franklin Nasare akina na Nasare uruhande rumwe bakinishagaho akayeza kina kuri gatatu natunguye cyane nkuba nakina kuri kabiri Mediane rero bakinishaga Nshimiye bagakinisha bene data na Elias kuri gatandatu na Rucogoza Elias icyenda hakinaga Emmanuel Okwi uruhande rumwe rugakinaho Armel Gisle kandi ari Hakim Mubarak rundi Hakim Mubarak umuhungu wa Fande Mubarak bakubira cyamugora cyaranze ikipe mu rwego rwazo mu rutanta Hakim Mubarak afite talent ariko aracyari mutoya. Talent ariko ubona ko yakabaye wenda aranyuze nko mu giciro bya kabiri akabanza gakamirika cyane. Nibyo rwose afite impano ariko aracyari mutoya. Aranabikunda cyane baranamenye ko nawe ukunda cyane. Biramusaba gukora cyane. Gukora cyane kugira ngo ajye kuri team y'abandi. Ya hanyuma rero umukino ugitangira wabona ko amakipe yatangiye asa nkaho ari kwigana. Ubona ko nta kipe nyine ifite shamurashamura. Ko muri kipe nyine ubona irimo kudominindi. Kurushindi hanyuma minota 25 ku minota 25 ngo Serumogo ari ubona ko none hagejeje gukina neza bitandukanye n'amacha ya mukura ko macha ya mukura abonaga nyine yibuza ariko ku munsi kwa gatandatu ubona ko nyine agenda atiriste arimo akandi kantu yongeye yazamukanye umupira mwiza hanyuma atera centre ari kure nwa ngo ni nko muri metero 35 niho yarari ahita akata umupira mwiza awuganisha muri surface za Aizo Kigali uyu mwataka wa Rayon Sports munya Senegal Forongany ahita tera umutwe uri mu buhanga abari kuri YouTube channel yacu ndetse no kuri TV10 bari kureba highlight nubwo ngo byamusabye gusa nkaho yigoronzira ari mu kirere tera umutwe mwiza cyane marikaje iciriritse cyane y'umuntu bita Franklin ndetse na mugenzi we bita Sarehe Ishimwe nubwo ngo yahagaze hagati yabo Serumogo apimanya ngira ngo ngiye iki gitego yanateye ba marikaje pauvre marikaje mbi cyane cyane kandi nawe uzuko tarabasumba ni numuntu bita uyu ni nimaka akina kabiri gusa arenguriye hepfo cyane nibyo nimaka ndetse na Franklin bahagaze nabi umusore n'umuhanga rera ita depose umpira deuxième poteau Adolphe arabyibushye nabonye Adolphe akuye mu mwenda muri half time agarutse Adolphe arabyibushye cyane arabyibushye rero igitego kiba kigiyemo igitego cyiza kaba kiba ni igitego cy'akabiri umusore atsinze ku mutwe kikurikira cyane ko ari umuhanga gukinisha umutwe. Hanyuma icyo cyamicane no kurangira igitego kimwe ku busa. Hanyuma mu gice cy'akabiri rero Rayon Sports kuko urumva yarashoje n'icyo cyambere iri hejuru ikipe ya Aizo Kigali binajyanye n'itego yari maze gutsinda. Hanyuma mu gice cy'akabiri Rayon Sports n'undi yakomeje kugenda isatira ku munota nk'uwa karindwi igice cy'akabiri nibwo Elanga Prince Kanga yashatse gutungura uyu muzamu Adolphe. Hanyuma ateye ishoti rikomeye cyane cyane hejuru izamu ariko by the way yari maze kujyamo uyu musore cyuzuye Megaeri kuko bakoze ramplasoma nabo muri half time hanyuma muri mita kabiri bwo ikipe ya Aizo Kigali yanyuzagamo igashaka uburyo ya vumba igitego mu ikipe ya Rayon Sports binyuze kwa Cesar cyane cyane baba winga nka Gisele Armel wagenda gacenga cyane hanyuma uburyo abonye 62
azamukara umupira mwiza hanyuma arawukata Emmanuel Okwi nimba mubyibuka ashaka gutera umutwe arawuswata hanyuma rero birumvikana ubu nubundi buryo bari babonye nabwo bahushije Kadem Ndiaye ukuramo akuramo ku ishoti rikomeye kuri YouTube cyangwa kuri TV tene murabona amashusho yego hanyuma abibuka muri mita ya kabiri ikipe ya Rayon Sports yongeye kubona uburyo ku mita 22 ishimwe Fisto yahaye umupira mwiza Foronganye hanyuma te ishoti rikomeye mu nyeza w'umucuruzo gahera ukuzamo amaguru Rayon Sports yongeye kubona ubundi buryo bubiri muri mita ya kabiri nyuma yuko bakoze remplacement akazamo Azizi Basane yarasimbuye Bagayogo uyu musore hari contre-attaque yabaye urumva yese Kigali irataka hanyuma Rayon Sports ikora contre-attaque binyuze kuri Azizi Basane azamukana barukubura n'umusore ufite ikintu bita speed ariruka bazamuka muri contre-attaque ari babiri kuri umwe ubwo yarazamukanye na Fisto ariko Azizi Basane ufite baro yego yageze muri baro bari bapapuye ruboneka Jean bari bayipapuye sori kayita Jean Bosco watakaje barenye ahita navamo niko kabagashya muri match kuri abakinyi b'abanyarwanda ukomeza abakinyi b'abanyarwanda numvishe bakunda gukoresha interuro zivuga ngo abanyamakuru mu Rwanda abayobozi abatoza ndetse n'abafana bakunda abakinyi b'abanyamahanga ntibadukunda bakunda abakinyi b'abanyamahanga kandi abanyamahanga ntabwo ari beza nizo interuro zibera muri abakinyi b'abanyarwanda kubera iki n'ibintu bibiri icya mbere nge nabibonyemo haba harimo icyo bita ishyari kubera ko umupira w'amaguru ntabwo ukinwa n'umunyamahanga cyangwa umunyarwanda ntaho byanditse ko umupira w'amaguru ukinwa n'umunyamahanga cyangwa umunyarwanda umupira w'amaguru ukinwa n'umuntu ushoboye ariko aba bahungu bamaze kwishyiramo ikintu cyo kumva ko ngo dukunda abanyamahanga ngo tugira gute ni ibintu bibiri nakuyemo hari ukuba bagira ishyari ry'abakinnyi b'abanyamahanga hari no kuba umuntu abayifitiye kamera y'umutima mubi ni bimwe mu bintu bibunga muri bamwe muri aba bakinnyi b'abanyarwanda nubwo atari bose benshi uganiye nabo wumva ari cyo kintu bagushaho ariko impamvu mbivuze ni iyingiyi nk'ubu Kayitaba Jean Bosco niba warabonye yinjiye mu kibuga yakinaga ubona atabishaka yinjiye mu kibuga kwamuzanye ngo asimbure yinjiye mu kibuga agiye gufasha AS Kigali guhugombora yego asimbuye na Tarisisi Shimi yakinaga neza cyane afite ubushake ariko Bosco agezemo niba ari no Ronaldinho niba ari Messi niba ari nde bararayifata akayisubiza inyuma bararayifata akayishyira laterali bararayifata akagira gute donc aba indiscipline mu kibuga yari ari kuri numero 10 ariko wajya kubona ko bona Kayitaba yibereye kuri gatandatu nk'iriya baro bayipapu yari muri axe ariho yagiye kuyikinira umutoza biramurakaza Shabani ahita amusohora wabonye ikintu yakoze yagize gutya ukuboko arangije ahita aboneza ajya he muri vestiaire kibasa niba ibi bintu tutarigeze tubibona kuri Ujira niba ibintu tutarabibona kuri Ndizeye Samuel niba ibintu bwo ndavuga abakinyi b'abanyamahanga niba tutarabibona kuri Yaniye Rico niba ibintu tutarabibona kuri Mbaoma niba ibintu tutarabibona kuri Pave niba ibintu tutarabibona kuri nde none Bosco kutari umutitireri muri ekipe ya AS Kigali Bosco kutari umuhanga Bosco kuri umukinyi usanzwe waba uri mu kibuga utari mu kibuga kuri umuntu usanzwe ni gute nyine wumva kuri hejuru ya AS Kigali kandi ibintu kina bigaragara ko ntacyo uri murafasha ikipe ngiki kibazo abakinyi b'abanyarwanda bafite barashaka guteteshwa ahantu hose nta muntu ntibashaka ko hari umuntu bakoraho ntibashaka ko hari umuntu bavugaho igitego AS Kigali yari itsinzwe ni baro bari bamwambuye yatakaje imipira igera kuri 5 niba atari nekanyizwe baro yatangaga ntiyageraga hije yatakaje baro enyi umutoza itamukuramo hanyuma ubwo buryo rero iki Rayon Sports yarabuhushije ko Azizi Basane yanze gutanga cyuzo gahera akora cyuzo gahera bamwiza cyane asokora sorti nziza cyane nyuma yaho gatore mato giye kurangira nabwo Rayon Sports yongiye kubona ubundi buryo kuri Azizi Basane aho kwiterera mwizamu aratanga bitari ngombwa biza kurangira nabwo kibuze arizo Kigali sinzi ibitego bibiri mu kanaka tutibugarukeho abasifuzi barabyanga bavuga bati ko abanje kuba amakosa ariko hari kimwe nabonye ko hashaka kuba akantu hanyuma turaje no mukino tukomerezeho kuko wabaye kwa gatandatu hari byinshi twabubonyemo tugomba kugarukaho